Iyi ni ya channel yanyu Final TV. Uyu munsi tukaba twabateguye indi content nshyashya ireba umuntu wese w'umu YouTubers cyangwa se umuntu wese ufite YouTube channel y'ukuntu yafata yahuza yafata yafata yahuza yahuza social media akoresha, yaba Instagram, Twitter cyangwa se Facebook page, akaba yayihuza na YouTube channel. Ibyo rero bikaba bizamufasha kuzamura YouTube channel ye, abantu n'imbuga ze zose nkoranyambaga, mu gihe YouTube channel imaze gutera imbere bakaba bazimenya ku buryo bworoshye. Icyo usabwa rero wowe ni ugukanda subscribe, like, share and comment. Mu gihe wakunze video, ugakora share ku bantu ubona bakeneye iyi video. Ya, reka rero dutangire. Icyo uyu munsi, application turakoresha duhindura izo se twaddingamo izo social media zacu cyangwa se imbuga nkoranyambaga zacu dukoresha, ntabwo turakoresha Chrome nk'uko musigaye musanzwe mubibona ku zindi nuza, ku zindi video mugenda mubona zitandukanye. Umunsi tugiye gukora koresha iyo bita YouTube Studio. Wenda abantu mutazi YouTube Studio, nako buri muntu wese ukoresha YouTube ufite wese, cyangwa se buri muntu wese uzi ufite channel azi YouTube Studio. Uraza ukande kuri YouTube Studio yawe. Reka urabanza ujye gufata link umunsi ugiye gukoresha. Reka dushyiremo link yacu ya Instagram account. Turaja aha uyikandeho, ngire ngo murayibona, ngire ngo murayibona. Uraza uyikandeho, ngiyi hano, uraza uyikandeho. Yes, tegereze ifunguke, tegereze ifunguke. Wowe uraza usanga wenda bimeze gutya. Icyo uraza ugakora, uraza ukande hano aha aha aha. Turabona ko turi kuri Instagram. Uza ukande hano, nurangiza kuhakanda, icyo uza uraza uhita uze ukande hano kugira ngo dufatire. Urahita uza ukanda hano ngo "Share your profile". Ya, icyo rero usabwa ni ugukurikira Instagram yacu ariyo ubona ahangaha. Nta kindi uraza ugakora, urahita uza ukandeho kuri "Share profile", uze ukandeho, utegereze ifunguke. Ikindi kintu uraza ugakora, uraza ukande hano handitse "Copy link", kugira ngo urahabona aha, uze ukandeho, uze ukandeho. Yes, urabona ko nayikopiye, link copied. Usubire inyuma tujye kuri YouTube, tujye kuri YouTube Studio yacu. Yes, YouTube Studio yacu turayishakamo hano, irimo. Tumanuke turebe YouTube Studio yacu, uburyo turayikoresha twaddingamo link zacu. Icyo ukora, uraza kuri YouTube Studio, ngira ngo murayibona, ngiyi, uyikandeho, kandeho utegereze, kandeho utegereze. Ya, wowe rero ukurikiye YouTube channel yacu, icyo usabwa ni ugukora subscribe, like, share and comment. Icyo uraza hano, uraza hano, uraza ukande kuri profile, ngira ngo hano urahabona not. Uraza ukande hano kuri profile aha ya YouTube channel yawe, uze uhakande, ukandeho, wongere ukande kuri aka gakaramu. Uraza ukande kuri aka gakaramu, ngira ngo urahabona aha ngaha kuri aka gakaramu hano kari ruguru, kandeho. Yes, ngo urabona ko twahageze. Umanuke hasi, urabona uraza urongera uze uhita ukanda aha ahanditse ngo "Link", ukande kuri aka gakaramu, ugakandeho, uhita ugakandaho. Urabona ko n'ubundi nsanzwe mfitemo izo naddinzemo, harimo group ya WhatsApp, nawe wayijoininga, group ya WhatsApp nawe wayijoininga, aho tugenda tunyuza ibiganiro ku buryo bworoshye, amalinks atandukanye. Wowe uraza ukande hano hasi handitse ngo add, hano hari kari plus, ngo urahabona ngo aha ukandeho, ugende urangiza ukandeho waddingeho ya link yacu. Sorry, hano urandikamo, aha urandikamo izina rya iyo social media ugiye kwaddingamo. Ngira ngo urabibona, uraddingamo izina ry'iyo social media ushaka kwaddingamo. Turabizi ko twakopiye Instagram, tuze tuyaddingemo, twandikemo izina ryayo, urandikamo Instagram, byandikemo hano, ukopiyemo hasi link hano hasi yawe, ukandemo wemezemo, ukandemo wemezemo, ugumijemo urutoki ukande paste. Ya ubu yamaze, urangiza ukande done. Uraza hano ngira ngo urakanda handitse ahantu handitse ngo done, ahantu handitse done hasi hano, ngira ngo murahabona, ni aha ngaha. Uraza uhakande aha niho ugiye gukanda, ukandeho. Yes, urabona ko Instagram yacu yamaze kugeraho. Wajya no kuri ntuza yawe, kuri Twitter yawe naho ukabikora. Wenda reka mbereke ko yamaze kugeraho, dusubire inyuma. Urahita ukanda kuri save, nujya gusubira inyuma uraza ukande hano, dusubire inyuma ukandeho. Yes, saved change. Ya nituza tukareba kuri channel yacu, tuza tukayireba, turabona ko tujya kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe. Turasohoka tuze kuri YouTube channel yacu, tegereze banze ifunguke. Funguka, uraza ukande hano, aha kuri YouTube turebe ko link yacu yagezeho. Yes, ukandeho, uzahita ukanda hano hejuru, uzahita ukanda hejuru view channel. Yes, ukandeho naho, wongere ukande hano aha kuri aka gafureshi, kandeho. Yes, urabona ko Instagram yacu yamaze kugeraho kuri YouTube channel yacu, urabona ko Instagram yamaze kuhagera. Ngira ngo urabibona ko yamaze guhita igeraho cyane. Icyo usabwa rero ni ukudukurikira kuri Instagram yacu, kanda like, share, comment. Nurangiza yes, no kuri Twitter ushobora kuzana na Twitter ukayishyiraho. Reka twihute dushyireho na Twitter yacu. Yes, cyangwa se X, kuri urukuta rwa X ikandeho ngiyi, ihangane twihute, tegereze banze ifunguke. Tukora nta kindi, urazanaho ukandehe hano hejuru kuri profile, ngo murahabona, aza ukande hano, kandeho. Yes, kandeho, kanda hano kuri profile. Tegereze. Ubundi uzahita ukanda hano hejuru aha ukandeho, ukande hano kuri share aha ukandeho. Dutegereze. Yes, uze ukopiye, urye copy iyi link. Sorry, ongera gutya ukandeho, uze hano kuri share, uriho ufate link y'iyi groupe ya, uze ufate link ukande kuri copy, uyijyane muri YouTube Studio yawe. Ngiyi hano, dusubiremo, utegereze ifunguke. Ukande hahandi kuri profile yawe nk'ibisanzwe, aha hejuru ukandeho. Numara gukandaho utegereze, ukande kuri ka gakaramu hano hejuru, kandeho. Nurangiza uze kuri link ukandeho, ngurahabona ngiyi link, uyikandeho, kandeho, wongere ukande hano kuri ngo murahabonye, kanze mabereke. Uyu umaze gukandaho uhita uza ugakanda hano aha hepfo, aha ugakandaho, ukandikaho izina X nk'ibisanzwe, ugahita uza ugakirika hano URL, ugashyiramo ya link wazanye, ukemeza hano done, urangiza ugakanda save hejuru, save. Kanda save, ubwo biba byarangiye. Ya, wowe turagushimira, wowe udahwema kudukurikira kuri YouTube channel yacu. Icyo usabwa ni ugukora subscribe, like and share and comment, kuko gukora subscribe ntacyo byica, ntacyo biguhombyaho. Ntimukabone, mujye mushyigikira ibikorwa byacu nkuko tubigisha. Byaba bibabaje urebye iyi video ntukore subscribe, ubwo sinzi icyo cyaba bivuze. Rero icyo usabwa ni ugukanda like, share and comment and subscribe. Ciao ciao.